Yes, ashimwe nitwa Muragije Imana Vestina ndi umuvugabutumwa w'umunyamuhamagaro kuko ibi nkora natangiye ivugabutumwa 2009 ngeze 2021 atari Imana yamfashe nanjye natambika amaguru ariko ndikubwira Imana ngo ifashe nkagira izindi mana nimika ariko Imana ifashe yamfashije ndi kurya kimari ndi kurya ibirayirayi n'ibishogoro n'imihurura ndabizi neza kwizamfasha kuko iri muri njyewe rwagati natangiye ivuga butumwa abantu bafite ubwoba bazi ko ntararamamo narabitindamo ariko ndumva guhera 2009 kugeza 2020 kugeza 2021 hari imyaka duhereje inyuma kandi iyo duhereje inyuma yari injyana muntu ndabwira bari mu gihugu no hanze kuko navaga mu ivuga butumwa nkaburara nkabura isabune nkabura amavuta nkisiga amamesa ariko ubu nisiga amavuta ya 800 nabwo mba numva narakoze ibintu bikaze nisiga amavuta ya 800 kandi inshingano mfite iyo maje kuyatunganya icupa rimwe ndiha umuntu w'umukene ntago nyabika mu rugo kuko nabuze amavuta igihe kinini ndabwira abari mu gihugu no hanze bujya kwibagirwa n'ibibi kwibagirwa n'indwara mbi wibagiwe iby'Imana yamukoreye agaruke akora iby'Imana ishaka ubwo rero nababwiye izina ryanjye nsengera muri ADPR muri paruwasi ya Kinyi umudugudu wa Birembo ariko urusengero rwa mbere nyirizina ni mu mutima iyo ni deresi pasiporo y'urugendo iba mu mutima kuko muri Yesaya 63 aravuga ngo ijuru ni intebe yanjye sinayo ni intebe y'ibirenge byanjye aravuga ngo muzanyubakira nzuki aho nzaruhukira nihe ngo ariko uwo nitaho ni umukene ufite umutima umenetse agahindisha umushitsi n'ijambo ryanjye ubwo rero urusengero rwa mbere buri muntu wese arutunganye ijambo riri muri Bibiliya kuko bibiliya n'ingari ngo ingunzu zifite aho ziba n'abana b'abantu bafite aho baba ngo ariko uyu yabuze aho irambika umusaya bari kunyumva mu gihugu no hanze mu mukingurire papa aze yicare mu mitima yanyu reka rero dusenga Imana mbagezeho message iri mu ijambo ryayo ni ijambo kandi muri gundire mutunganye inzira y'Uwiteka mugorore inzira zeye kuko ari bugufi kandi azaza Imana y'amahoro Imana ikomeye iri jambo nshigikire papa unshigikire nge ntabwo nabishobora wagiye unshigikira mu myaka yose wagiye ubana nanjye wagiye unyiyereka papa wagiye rwana intambara ntoya nini zigaragara n'izitagaragara iri jambo rero ryabaye rigari kandi wambwiye ko abo ndaza mbona ndaza ndibagezaho abanyamakuru rero baho umugisha kuri izi tariki ngiye kubwira bari mu gihugu no hanze iri jambo ribe rigari papa ribe rigari izina rye rihabwa icyuwa ryo twirukanye n'umubi mu izina rya Yesu Kristo abazimu n'abadayimoni babibura abantu ijambo mu izina rya Yesu Kristo abantu bajya bibuka babagiriye nabi abantu bibuka babambuye ariko iri jambo mbabarire ribe rigari mu mitima y'abagiye kuryumva nise kubyumvishije kandi ubishoboye byose mu izina rya Yesu Kristo amen haleluya ni ijambo riri muri Luka ibice 12 turamanza dusome titire yaho ubundi duhite tuza ku murongo wa 35 mumbabarire mu mwanya kuko nanjye nawe ubahaye titire yaho iravuga ngo twe gutinya abantu bakirisitu mujya mu ijuru bakirisitu b'urugendo nawe mwarabatijwe mu mazi menshi cyangwa se mu yandi matoro kuko ijambo riravuga ngo buri muntu wese hari indirimbo ivuga ngo buri muntu wese abo wejejwe mu itorero rye ibyatuma utinya abantu ibyatuma utavugisha ukuri nk'uko kuri mu mutima wawe ibyatuma ubebera birahari ariko mwe gutinya abantu abari kunyumva mu gihugu no hanze ni ijambo ry'Imana ribivuze ubwo rero reka iyo ni titire reka tujye ku murongo wa 35 titire yaho iravuga ngo tube maso dutegereze kugaruka ku mwami Yesu
Imana ishimwe. Gahunda niyo kuba maso. Ibyaba biri kukugerageza, waba urwaye uri mu bitaro, waba uri mu rugo, waba wabuze amafaranga, waba urwaje, gahunda ni ukuba maso. Aleluya. Za bobo kutaya shara minigo kutaya sansa. Abagabo n'abagore, abasore n'abakobwa, gahunda ni ukuba maso. La mene waya sansa kitaya vobo sansa wiya dosara manego. Iri jambo riratubwiye ngo tube maso, dutegereze kugaruka k'umwami Yesu. Abari kunyumva mu gihugu no hanze, Yesu azaza. Uri muri kaburimbo yaza, uri kuri moto yaza, uri ku igare yaza, uri muri kwasteri yaza, uri mu ndege yaza, uri mu bwato yaza. Gahunda ni ukuba maso, tugategereza kugaruka k'umwami Yesu. Ibyo murimo byose bagenzi mufite pasiporo yo kujya mu ijuru, nimutegereze umwami Yesu, kuko kuza bwo azaza. Titire yahiraho ngo tube maso, dutegereze kugaruka k'umwami Yesu. Ndabwira abari mu gihugu no hanze, abagore n'abagabo, abasore n'abakobwa, iyi misaje irareba buri muntu wese, haba umugabo, haba umusore, haba umukobwa, haba umwana wumvira ijambo. Ni ukuba maso, tugategereza kugaruka k'umwami Yesu. Iri jambo tubwiwe nta mataje arimo, nta mafaranga menshi arimo. Pasiporo ni ugutunganya ubugingo, kuko aribwo buzabona Imana. Uyu mubiri ni ngombwa kuzabora, ariko hari undi muntu uzageraho ajya. Dukomeze rero. Muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake, mumere nk'abantu bategereza shebuja aho aza, aho agarukira ava mu bukwe, kugira ngo ubwo azaza nakomanga ngo bamukingurire vuba. Imana ishimwe. Ijambo riratubwiye ngo muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu ahore yaka. Haba ibibazo byaza, nimukenyere. Iyo umuntu akenyeye nyine abakenyeye, iyo umuntu akenyeye abakomeje. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Yemwe abari bakenyuruye mwongere mukenyere. Yemwe abari batari maso, amene godo sansa, mwongere mube maso. Yemwe abatari bategereje murangaye, mwongere mube maso, kuko umwami Yesu azaza. Ngo muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu ahore yaka. Maso yanyu umuntu w'imbere ahore yaka, ahora ari maso. Ngo kuko umugaragu, ngo muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu ahore yaka. Ngo mutegereze nk'uko umugaragu ategereza shebuja ubwazaza ava mu bukwe, ngo hahiga umugaragu azaza agasanga ari maso. Ramene waya sansa minigodo taya sa wite. Dufashe. Dukenyere abagore bakenyere, abagabo bakenyere, abasore bakenyere, abakobwa bakenyere. Dukomeze. Hahirwa abagaragu shebuja azaza agasanga bari maso. Ndababwira ukuri yuko azakenyera akabicaza akabahereza, naza mu gicuku cyangwa mu nkoko agasanga bameze batyo, bazaba bahirwa. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Haleluya, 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 haleluya. Ngo naza mu gicuku, uyu mwami wacu azaza. Romini waya sansa, nukura zaza. Uyu mwami wacu wahamanitse ikirere akadendeza inyanja, uyu mwami azaza. Bagabo n'abagore azaza, abakobwa n'abasore azaza. Ahubwo itegure, yaza ninjoro uri maso, yaza mu nkoko uri maso, urakenyeye, urarindiriye. Imana ishimwe. Dufashe mwami. Ngo naza mu gicuku agasanga abo bari maso bazaba bahiriwe, naza mu nkoko agasanga bari maso bazaba bahiriwe. Muri cya gihe abantu babuze uko babigenza azaza, muri cya gihe wabuze amafaranga yaza, kuko pasiporo y'urugendo ni ukuba maso, pasiporo y'urugendo ni ugutegereza, pasiporo y'urugendo ni ugukenyera, pasiporo y'urugendo ni ugutegereza. Aho waba uri hose umwami yaza. Dukomeze kandi mumenye
kandi mumenye ibi yuko nyirinzu iyaba yamenyaga igihe umujura azazira yabaye maso ntiyakunze ko inzu icukurwa. Aha naho tuhaganireho. Iyi ni inzu. Yemwe bagore, yemwe basore, yemwe abagabo n'abakobwa, mwongere mukingure aho mwajugunye imfunguzo muzigarure, ukwizera mwataye mu kugarure, urukundo mwataye mu rugarure, ibyiringiro mwataye mu bigarure, gufasha abakene mwataye mu bigarure. Mu bigarure ku ruhande rwa buri muntu, kuko pasiporo ni ugukingura akaza agatura muri twebwe. Ngo iyaba nyir'inzu yamenyaga igihe umujura azira yabaye maso yakundwa ko inzu icukurwa. Ntabwo ari inzu zidufite, ntabwo ari inzu zingizi zibitabashwa. Inzu ni umutima. Romeni godoshaya, inzu ni umutima, kuko nirwo rusengero Imana iza igaturamo. Ubundi papa, mama wanjye uri kunyumva, mukuru wanjye, murumuna wanjye, musaza wanjye, inzu ni amahoro. Inzu ni amahoro, yaza agaturamo. Manzu kuburerera ibyatuma papa ataza agaturamo, kuko Yesu hari ijambo yavuze ngo mbasigiye amahoro. Nimba utagifite amahoro Yesu yasigiye abayizera, ongera uyashake. Ngo mbasigiye amahoro, ngo simbasize nk'uko abingo, simbahaye nk'uko abisi batanga, ngo mbahaye amahoro. Papa wawe yaguha umugabane ejo akawukwaka, kuko ni umuntu. Mama wawe yakugabira ibintu ejo akabikwaka, inshuti yabikugabira ikabikwaka, ariko papi yakugabiye. Abakugabiye yavuze ngo ndakugaburiye, abakugaburiye yavuze ngo ndakwambitse, abakwambitse yavuze ngo ndagutambukije, arabikora kuko ntabwo ajya yisubiraho keretse abantu batandukiye. Ariko watandukiye, papa agira imbabazi n'umwana w'ikirara yaramubabariye, bigenda neza akoresheje papa we. Kuko bana muri kunyumva, abakuru n'abatonya, waba ufite umubyeyi ukuze, waba barakugiriye nabi, ijambo mu Befesi bice bitaratu umurongo wa mbere aravuga ngo bana mujye mwubaha ababyeyi, kuko ari byo bibakwiriye kugira ngo muramire mu isi. Uyu mubyeyi yaba yaraguhemukiye, ibyo yaba yarakoze byose urasabwa kumubabara, kuko ni umubyeyi, ni Imana ntoya, Imana ikorera muri bo. Ariko ngo yaba nyir'inzu yamenyaga umujura azira yabaye maso ntiyakunze ko inzu icukurwa. Dukomeze. Namwe muhore mwiteguye, kuko umwana w'umuntu azaza mu gihe mudatekereza. Petero aramubaza ati, databuja, uwo mugani ni twenyine uwuciriye cyangwa ni abantu bose? Uyu ni Petero, ni wa mwigisha wa Yesu wakundaga kubaza ntapfana ijambo, ahita abaza Yesu ngo mbese uwo mugani ni uwacu cyangwa ni uw'abantu bose? Mwumve uko Yesu yamushubije. Abari kunyumva mubyumve kandi murizirike ku nkingi y'umutima. Umwami Yesu ahita amusubiza ngo, umwami Yesu aramusubiza ati, ninde gisonga gikiranuka cy'ubwenge shebuja azasigira abo mu rugo rwe ngo abagerere igerero igihe cyaryo? Hahirwa uwo mugaragu shebuja azaza agasanga abikora. Iri jambo yemwe abafite ingo, haleluya, rigarutse ku ngo. Irugo ni ijuru ritonya. Irugo ni ijuru ritonya. Mu gihe ufitanye n'umugore ibibazo, ukagirana ibibazo n'abana, menya ngo ibyo wakorera byose hanze. Niko Yesu yahise asubiza Petero, aramubaza ngo, nabwo bikubiye ku magambo abiri, uru rugo twarugereranya nk'itorero Imana yashinze, abapasiteri, abashumba, abapadiri, ingeri zose, ni ngombwa ngo amenye izi ntama yashinzwe. Nabwo duhite tugaruka mu rugo bisanzwe, ni urugo, umugore, abana, abakozi bari muri urwo rugo. Yaramusubize ngo, umwami Yesu aramusubiza ati, ninde gisonga gikiranuka cy'ubwenge shebuja azasigira abo mu rugo rwe ngo abagerere igerero igihe cyaryo? Hahirwa uwo mugaragu shebuja azaza agasanga bikora. Imana ishimwe ku ruhande rwa buri muntu wese. Ibyo Imana ishaka gukora bikore, kuko azaza kandi azabarana n'abantu bayo, azabarana nabo. Waba uri mu rugo, nimba wabonye umugisha, menya ngo urugo rwawe rurimo abantu bangana iki, menya ngo mu rugo rwawe bifuza iki, menya mu rugo rwawe ngo, kuko Imana izakubaza iryo torero ryo mu rugo yaguhaye.
kuko itoro ryo mu rugo n'ijuru ritoya urugo rwiza n'ijuru ritonya namboneraho kubwira n'abandi bashinzwe intama nabimana izazibabaza nimba baragereye igerero igihe rikwiriye murwayi yagwara bakamumenya murwayi yaba ari mu bitaro adashoboye bakamenya ngo ariyo izaziba ibibabaze twikomereze ndababwira ukuri yuko azakenyera ibyo azamwegurira ibyo afite byose ariko uwo mugaragu niyibwira ati databuja aratinze agatangira gukubita abagaragu n'abaja no kunywa no gusinda shebuja uwo mugaragu azaza mu gihe ku munsi atamuteguje n'igihe atazi azamucamo kabiri amuhanane n'abakiranirwa iri jambo riratubwiye ngo uwo mugaragu niyibwira ngo aratinze abantu bari kwibwira ko Yesu atazaza ariko azaza dufite amakuru avuze ngo ngiye iwacu kuhategura iwacu hari amazu menshi yaba atariyo mba mbibabwiye ngo ariko nzagaruka mbajyane iyi nzu yubakwa no kwizera iyi nzu yo mu ijuru yubakwa n'urukundo iyi nzu yo mu ijuru yubakwa no kugira neza iyi nzu yo mu ijuru yubakwa no kwihangana kuko iyo umuntu abuze kwihanganira riduka kuko hahandi hari ukwizera abadayimoni baraza ugasanga umuntu abuze amahoro yo mu mutima kuko umutima uhagaze ujugunya amahoro yawe mwubake iyi nzu kuko pasiporo yo kugira ngo tuzabe muri iyi nzu ni uko tuzize tukagira urukundo ntitugire ishari ntitugambane tukababarira byose tukiringira byose nicyo kintu cyubaka iyi nzu pasiporo yo kubaka iyi nzu nicyo ngo noneho ngo niyibwira ngo databuja aratinze abantu benshi bazi ko atazaza ariko byonyine wowe ugihumeka wowe utari muri moroge wowe utari mu byuma no kuba waramutse utambuka bigakunda biriya ni ibyigisho hari abariyo batwigisha nubwo Yesu yaba atinze urupfu ruratwegereye kurusha igihe twizereye ahubwo buri muntu wese ahora ari maso nimba Imana ikubwiye ngo ufashe umuntu ufite uburyo mufashe nimba Imana ikubwiye ngo bana neza n'abagarwe mbone kuboneraho n'abantu bagira abakozi mu ngo ugasanga aramupfunyengeza mukoresha imirimo ya hato na hato menya ko Imana izabibabaza yemwe bagore bari kunyumva mu gihugu no hanze abo bakozi mu mukoresha imirimo ya gahato mukumva hari ko badafite ubumuntu Imana izabibabaza kuko Imana irabitubwiye ngo agatangira gukubita abagaragu n'abaja no kunywa no gusinda ngo azaza igihe atazi ngo n'igihe atamuteguje ngo azamufata mucemo kabiri uko azamuca kabiri tubiyiharire kuko ibyo biri mu ibanga niyibizi kuko Imana yanafata umuntu yiremeye ikamukuramo ubugingo buzabona Imana umumbi ijambo tubona mu byaje bice 13 rivuga ngo bagaragara nk'abariho ari intumbi ngo bamaso ngo wibuke aho wavuye ukagwa wihane ngo ukore nk'ibyambe ngo ariko nutabikora nzaza nk'umujura ntuzamegeye naziye nzaza nterura igitereko giterekwa ahandi Imana idufashe mube maso kuko utazi uko wabumbiwe mu nda ya nyoko ukavuka ukaba umwana ukaba umugabo wo kwifuzwa ukaba umugore wo kwifuzwa ukabyara n'abandi cyangwa se namwe mutari mwababona mukaba mugitegereje Yesu azaza hari ibintu bitatu hari ibintu Imana ituziho byinshi urugero hari ibintu abantu batuziho nibiba ari byiza ushima Imana nibiba ari bibi wikosore hari n'ibyo umuntu abayiziho hari n'ibyo Imana ituziho byose urugero umuntu agendana umutsatsi igihe kinini ariko ntago aba yuzu umubare ariko yamuremye irawuzi umuntu agendana mara akagendana imisokoro imitsi imanura amaraso niyazamura Imana yizi uko gamanuka n'uko gazamuka ariko twewe ntago tubize hari n'ibyo umuntu aba yiziho akabazi ko arobanura ku butoni kandi kurobanura ku butoni turibona muri Yakobo ibice 2 ngo kurobanura ku butoni si byiza hari n'insengero zisigaye zirobanura abantu ku butoni ariko izababaza ijambo ravuga ngo mbese guterana kwanyu nuko kurobanura abantu ku butoni ngo mu iteraniro ryanyu nihinjira umuntu wambaye imyenda myiza ngo ukamwambwira ngo tambuka wicare hariya ngo hakinjira n'uwambaye imyenda iciriritse ngo ukamwambwira ngo hagarara hariya ngo cyangwa wicare hariya ngo ntimuzaba murobanuye abantu ku butoni ako tukareke iyo ni message nayo yarije ariko uyu mugaragu wibwira ngo databuja aratinze akumva ko yakora ibyo yishakira tubwiwe ijambo ngo azaza mu gihe atazi n'igihe adatekereza azamufata amucemo kabiri amuhanane n'abakiranirwa yemwe abavuga ngo Imana iza
izahana hari ijuru hari ijuru abera bazajya hari n'ijuru ryisi naryo riri mu mayobera imana izi abapagani bazajyamo batubahima abanzi b'umusaraba pagani tuvuga n'abanzi b'umusaraba bavuga ko imana itari wari ku imana iriho byo nyine uyu mwuka ubuhumeka nawo wakwemeza ku imana iriho twikomereze rero naho twari tugeze ariko uwari uta kadusubire ku 47 kandi uwo mugaragu wari uzi ibyo shebuja ashaka ntiyitegure ngo akore re ibyo ashaka azakubitwa inkoni nyinshi ariko uwari utabizi agakora ibi kwiriye kumuhanisha azakubitwa nkeya uwahawe byinshi wese azabazwa byinshi n'uweguriye byinshi niwe bazarushaho kwaka byinshi iri jambo riratubwiye ngo umuntu wahawe byinshi ntiyitegure ngo umuntu wahawe ibyakoresha ibikoresho by'Imana harimo gusengera abarwayi harimo gukorera umurimo w'Imana kwigisha ijambo ry'Imana harimo impano z'ubwenge harimo impano zo guhugura harimo impano yo guhanura impano ni nyinshi buri muntu wese uri kunyumva mu gihugu no hanze ushobora kufita impano yo kugaburira abakene iyi Imana ikayikurindira mu gihe wayiparitse izazi yikubaze unakubitwe nawe ube kajoriti ube agenda ahubwo wicareho wawe ndi ari yicaye ubwo rero ngo wahawe ibyo bintu niyitegure ngo akore ibyo shebuja shaka ngo azaza ngo amukubite ngo wahawe byinshi azakubitwa inkoni nyinshi nazo zirahari bibiliya nikwivuze inkoni y'Imana tuyihorere yo mu bumana bwayo niyibizi ijana no kugukubita ukaryama n'amezi n'atanu n'atatu n'umwaka urugero Mana yemeye yubu yari umukiranutsi w'Imana ariko munagira shitani kugira ngo natwe ibi nibitugeraho tugahura n'uburwayi tubone ko yubu yihanganye yubu Imana imwiyigishirizaho kugira ngo natwe tubone ikindi abisiraheli bava mu Egiputa bari kugerekana bageze mu butayu basuzugura Imana barema izindi mana zabo abagabo bamwe ubutaka burasama burabamira Abizera bajya mu ijuru iri jambo ni umutsima ukomeye nubwo hari abatarishikira ariko twe turishikira abageze ikanani muribuka ko ari abana bavukiye mu butayu bavukiye mu butayu n'amagufwa ya Yosefu iby'Imana nta wabimenya abo nibo bagezeyo ariko beshi gahunda y'Imana ariyo kubageza ikanani hari abantu rero baca mu masezerano Imana yabahaye bakajya kuyashakira ubusamu bakavunika ugasanga bafashe ibitari by'Imana niko twari sobanuro niko umwuka wera sobanuriye ariko mwirinde mukore iby'Imana ishaka ngo n'uwari utarubizi n'umuntu utarubizi akaba yarumvishe ko Imana igira neza akamenya ko gusambana ari bibi akamenya ko kuroga ari bibi akamenya ko kwicana ari bibi amategeko garahari azicana akubita umuntu rushi abe yamuvusha amaraso amategeko arahari bamuhane ariko twumva uyu murongo rero turangirizaho tunasenga uyu murongo wa 49 hari ijambo rivuga ngo titire ravuga ngo abantu bazatandukana ku bwa Yesu iri uyu murongo uravuga ngo naje kujugunya umuriro mwisi none niba umaze gufatwa ndacyashaka iki kandi muri rubigendo turimo nimba warasogonye ukumva ko Yesu agira neza ntihagira ibigukura kuri Yesu haba ibibazo byaza haba ibigeragezo byaza haba ubukene bwaza haba intambara zaza haba imiryango yakwanga komera kuri Yesu kuko Yesu nimba yarakwinjiyemo ukaba waratandukanye n'abandi bakora imigenzo mibi wenda ukaba muri famiye yangana ukaba waramenye ko kwangana ari bibuka bireka wibisubiramo imboro warabaga muri famiye yo kunywa ibintu byica ubwenge ukaba waramenye warasomye ko ari bibi wibisubiramo iri jambo nicyo rishatse kuvuga kuko umwuka weraye Imana yatanze umwana wayo kugira ngo atumenere amaraso duhabwe ubugingo buhoraho ubwo rero buri muntu wese ijambo riri mu Baroma bice 12 ku murongo wo hasi mu 17:18 aravuga ngo ikibi nikikatuneshe tunejeje icyiza ikibi Imana idufashe ndumva message nyirangije ariko bikiraho
muri iyi minsi Imana yanyeretse imisozi ibiri ambona imisozi iteganye ndi kubwira abajya mu ijuru ibyatuma umuntu amanuka akajya igihe no mu birahari akava ku musozi akava ku rugero rushitse yari ariho birahari ariko wumva hari ibyamunyereje tubona inzu yo ku rutare muri Matayo 27:24 havuga inzu yo ku rutare ngo iyo nzu yo ku rutare hari niyo ku musenyi ngo iyo ku rutare imvura yaraguye imivira atemba umuyaga urahuha byikubita kuri iyo nzu ntiyagwa kuko yari ishinze ku rutare ngo noneho yo ku musenyi imvura yaraguye imivira atemba umuyaga urahuha ngo byikubita kuri iyo nziragwa kandi kugwa kwayo kuba kunene inzu nitwe ureba ibyo wamize ibyakunyeganyeza byose wumve ko Yesu akurimo ndane ariko mbona iyo misozi ibiri mbona abantu bari kuva ku musozi muremure bari bageze ku musozi muremure bahahagaze mbone barakushumutse ndi kuvuga mu buryo bw'umwuka wera mbone barakushumutse baguye mu kibaya mbona ibintu bimeze nk'ibividanje bishushe birabamanukiye bibikubiseho mbona Shitani arimbukanye abantu benshi mu buryo bw'umwuka. Shitani rero arimbukana abantu akabavana ku rwego bari bariho bakarimbuka umuntu yareretse ubusambanyi akabusubiramo umuntu yareretse ubujura akabusubiramo za mbuto yabibye zikarimbuka nicyo nashatse kuvuga ako nako nkashiriyeho kugira ngo mube maso buri muntu wese yibuka ahantu yarahagaze kuko umwami Yesu azaza ibindi tuzakomeza reka dusenga Imana kubwira ijambo kadusenga Imana mwami Yesu bibyemo kwawe papa ndabibye rwose ndabibye wa munyembaraga we ndabibye unkundire uri mwijuru mwuka wera ugere kuri buri muntu wese ha buri mu modoka gumugereho yumvisha ubutumwa ha buri muri biro umugereho ha buri muri kwasteri ha buri mu rugo ha buri kwigisha ya buri mu kazi runaka Imana y'amahoro ijambo rigere kuri buri muntu wese areba aho yarahagaze areba ibyamunyereje areba ibyatumye ava ku mwanya n'abatari bamenye uyu mwanya ubashigikire uri bagiremo rigari bakenyere bagutegereze be gutinya abantu bavuga kuri nkuko kuri mu mitima yabo ubashigikire kandi dushikame imbaraga zose mu izina rya Yesu Kristo zatumiza imbuto zitamera imbaraga zose turazishikamiye abakwiye kubyumva aribo bazabyumva badakwiye kubyumva ntibazabyumve kuko hari ababa bafite amatwi babandi shitani yazirikishije umugozi wabo babafana be ariko abana bo kujya mu ijuru bashigikira ariko ntawe twumva ko yarimbuka akazajya igihe nomo buri muntu wese umugereho ndatujeho n'utuze ndacetseho n'uceceke izina rye rihabwa icyubahiro byose mu izina rya Yesu Kristo amen.